Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi irusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera, biratangira bicuruza impu. Zimaze kugwira bijya gucuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihangana irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo Mpyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, yibwira ko izabyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufa uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe, irangije iti: "Mbese shahu Bakame, ibi bintu uko biryoshye bitya ubikura he?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi azazamo, iraheba. Niko igiye kwa Bakame irakariye cyane. Igezeyo Bakame yisomya ku nkangaza y'akataraboneka, kwibuka icyari kizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi igenda utemagure za nsina zose zawe, amakakama zivuyemo uyashyire mu kibindi, umare ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkaka ziratenguka, umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shaho Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, ngo nye ntegeke utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse, nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukukanira, iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi biraje ibatura umufuko ngo girigiri ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyiriye iki? Ay'ubusa, ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararoba. Biheha igihinguka aho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegerana n'abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa, iriruka irahunga, izinukwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera hahera umugani.